Hello guys, ku bantu mwakanze subscribe kuri Kembo, ndagushimiye wibutse gukanda subscribe. Ese ndagira ngo mbaze nti ibi bintu biri sérieux cyangwa ntabwo biri sérieux koko? Kirabo Kisetu, ese Mana yanjye, gukorera amafaranga, kubona ibiceri byabaye ikibazo pe! Ubu noneho dusigaye dukorera ibiceri online. Kanze mbatemo video mwirebere, dore umupuri, Mana yanjye. Ese ndagira ntangire mbaza nti ibi bintu koko birakwiye? So guys, njye ndaje ndashyira namba muri description, noneho nimurangiza muze ku bantu mutayibonye munyandikire kuri WhatsApp nyibahe. Reba nawe. So izindi video zo ntago byakunda kuzishyira kuri YouTube, uzishaka nyandikire. So guys, ngenda komeza mbiyerekere video ye yose, dore uburyo ibyo yari arimo, nawe mukomeze mwirebere. Ayo niyo mavideo ye yose, ibyo yakoraga, do yibereye mu gucinya umuziki. Finally nyuma hari amavideo yandi yakomeje gushyira hanze. Uyu bamwita Kirabo Kisetu, ni umunyarwanda wibera i Bugande. So guys, social media yatangiye kuzijagaraza papa. Uyu niwe urimo uradropinga imizigo, naho abandi barabeshya. Izi nizo video ze arimo arakomeza gushyira hanze, reba ibintu yari arimo nawe buri mwanya. Ewe. Izindi video zo ndaje ndazishyira muri namba, ndazishyira muri description, uzishaka video ze zose abirimo kubikora anyandikire.